hariho umuririmbyi waririmbye aravuga ngo yagira indimi igihumbi nabyo byamunanira gusingiza Uwiteka ngo birangize neza. Rero Imana itwemereye ikaba itugaruriye umunsi wo kongera kandi kuba hano imbere yayo, turabishimiye n'ubundi tuyizamurire icyubahiro cyayo. Abantu benshi bavuze byinshi byo gushima, n'abatavuze turabizi kuko mu mitima yabo birimo bicecetse. Burya umubyeyi w'imbabazi agira amazina menshi azavuga yumvikana ku mwana we, akagira n'andi azavugira mu mutima abandi ntibayumve, ariko iwe akaba arayazi. Nubwo rero batavuze, amashimwe mu mitima y'abantu benshi arimo. Kubera iyo mpamvu turabishimiye Imana iduhaye kongera guterana muri iki gihe cy'indwara nyine n'ubundi n'ubwo ikiriho. Nibajijeho ibintu byinshi. Ijambo ry'Imana rizaritubwira ngo iyo Imana ikinze ntawe uzi ukingura, kandi ngo niyo ikinguye ntawe uzi ukinga. Iyo yakingishije ikintu kitaboneka, abatware n'abakomeye bose bahera mu nzu, kandi bwira bugacya abantu ntibasohoke. Mbona inzugi z'Imana zirakomeye, niyo mpamvu dukwiriye kuyisanga. Wayihunga uba wikozeho, ariko uyisanze uba ugize amahirwe cyane. Kubera iyo mpamvu reka dusome ijambo ry'Imana. Twatekereje kuganira namwe n'irisanzwe kandi muhora muryumva muri soma. Ni ijambo riri mu butumwa bwiza bwa Yohana ibice 2 umurongo wa 1 tugeze ku wa 5. Biravuga umuntu wacuje ubukwe ikana y'Igalilaya. Ubutumwa bwiza bwa Yohana kubafite za Bibiliya ni ibice 2 umurongo wa 1 tugere ku wa 5. Haravuga ngo ku munsi wa 3 hacujwe ubukwe ikana y'Igalilaya, kandi nyina wa Yesu yari ahari. Yesu amutorana n'abigishwa be ngo batahe ubukwe. Nuko vino ishize, nyina wa Yesu aramubwira ati nta vino bafite. Yesu aramubwira ati mubyeyi, tubigendanyemo dute? Igihe cyanjye ntikiragera. Nyina abwira abahereza ati icyo ababwira cyose mugikorera. Amen. N'aya magambo tuganira ayo tumaze gusoma, kandi icyo tuganira muri aya magambo tumaze gusoma, turaganira gutunga Yesu cyangwa se kumugira. Gutunga Yesu kamugira. Hari umuririmbyi waririmbye araririmba ngo tukaze uvuga Yesu wumvanya abandi, ngo ariko nawe ubwawe ugende umurebe ari ku musaraba. Nubwo inzugi z'insengero zari zikinzwe, ariko inzugi z'imitima na Kristo wacu twari tumufite. Aho twari turi turamufite, bokinga turamufite. Reka mbabwire impamvu zazituma dusenga amasengesho yumvikana no kuvuga amagambo yumvikana. Biterwa no kugira ngo ibyo uvuga bimfashe, naje ibyo mvuga bigufashe. Ariko kandi Yesu dusenga, ntabwo Yesu dusenga ari hejuru y'amabati, ari iriya mu bicu. Yesu dusenga ari muri wewe, ari muri ye. Mwami Yesu yaravuze ngo nimuguma muri ye, amagambo yanjye akagira gute? Akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Uyu Yesu rero dusenga, ntabwo Yesu dusenga ari hejuru iriya. Yesu dusenga ari muri wewe, nawe uri muri we. Wamusenga ucecetse, Yesu yakumva. Wavuga amagambo asohoka, Yesu yakumva. Ariko cyane amagambo asohoka tuyavugira kugira ngo ufashwe n'ibyo uvuga, nanje ufashwe n'ibyo mvuga. Ariko Yesu usenga, Yesu mbwira ari muri jewe, nanje kaba ndi muri we. Amen. Byatumye ntekereza aya magambo gutunga Yesu kumugira. Kandi uyu Yesu tuvuga
buri wese ashobora kumugira muwe mu rugo. Nubwo isi abantu ari benshi mu isi n'amazu n'amago yacu akaba ari menshi, ariko Yesu n'umwe ushobora kumugira iwawe, nanjye nkamugira iwanjye. Mu kanya nituza gusohoka izuba rikiriho, uraza ubona ari wewe ritunganyeho n'imirase yaryo n'undi, kandi bibe rimwe ridukwire twese. Na Yesu niko ameze, n'umwe ariko kandi aradukwira twese. Buri rugo rwose rushobora kugira Yesu, nawe nkarugira n'undi, ariko Yesu akaba umwe. Ikibazo rero ni ukutamugira. Ijambo ry'Imana ritubwiye gutya ngo ku munsi wa gatatu ngo hacujwe ubukwe n'umuntu wari ubuze amakuru, kandi ngo ubwo bukwe nyina wa Yesu nawe ngo yari aburimo. Yesu bamutorana n'abigishwa be gutaha ubwo bukwe. Nyiri bukwe abona ko ari ngombwa ko akwiriye kwandikira Kristo ngo amuzire mu bukwe. Uyu mwanya icyo nshaka kukubwira, genda wandikire Yesu invitation, umwandikire umubwire ngo ndagushaka, ndagukeneye. Amen. Umurarike umubwire ngo ni wowe nshaka. Uyu muntu yagize amahirwe yo gutumira Yesu kumutahira ubukwe, kandi ngo ubukwe bw'Abayuda bwazaga bugira iminsi 7, abantu bariko barya bamwe. Muri iyo minsi 7 nakomeje gusoma, biravuga ngo iyo umuntu ibyo yateguye byamubanaga bike, ngo uwo muntu yaragawaga bakamusuzugura, bakavuga bati yihaye ibyo adashoboye. Ariko cyafashije uyu mugabo nyiri ubukwe nuko Kristo yari aburimo. Ikibazo kigiye kuba, Yesu arakemukemurira. Amen. Nawe icyo ngwingingiye mwene data, genda winginge Yesu, genda umubwire ngo ni wowe nshaka, ndagukeneye. Kandi numara kumubona, ibibazo byose dufite, ibibazo byose ufite, umuririmbyi yarabwiye ngo bwira Yesu ni inshuti yawe, ibikubabaza n'ibigutera. Imana nitugirire neza. Wumve ko kurarika Yesu no kumwinginga kugira ngo umucyure. Hari abantu ushobora kuvugira Yesu hano ariko yataha nta mutahane, kuko kumucyura kugira impamvu, kugira uburyo bwo kumutunga. Amen. Kumugira neza birashoboka. Muri iki kibazo cy'iyi minsi dufite ya corona, yenda hariho abantu benshi atigeze abona umwanya wo gusenga, ntiyigeze abona umwanya wo gusenga, ntiyabonye n'umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana. Ariko reka mbabwire, hari abantu muri Canada tugize ibyumweru 2 cyangwa se hafi 3 twiga igitabo cy'ibyahishuriwe Yohana. Twahereye ku gice cya mbere tugera ku cya nyuma. Baririya muri Canada, ariko twebwe abari hano birashoboka ko bitagukundiye, utabiboneye umwanya. Ariko ni ngombwa kugira ngo twumve icyo ijambo ry'Imana rishaka mu buzima bwacu, gutunga Yesu. Uyu muntu Umwami Yesu amukemurira ikibazo, kandi ijambo ry'Imana riratubwira mu rwandiko rw'Abaheburayo ibice 13:8 hakavuga ngo Yesu Kristo ko yari ari icyo gihe n'uyu munsi niko ari, kandi niko azagira gute, niko azahora, ntazahinduka. Abantu bazahinduka ariko Yesu we ntazahinduka. Uko yari ari icyo gihe n'uyu munsi niko akiri, kandi uko yazaga yizerwa icyo gihe n'uyu munsi niko akizerwa. Amategeko y'abantu azahinduka, ariko amategeko y'Imana ntazahinduka. Bibiliya izitubwira ngo ijuru n'isi bizavaho, ariko amagambo y'Imana ntazavaho. Amen. Kubera iyo mpamvu bene data, uyu Yesu wakoze icyo gitangaze kandi ari Galilaya, n'uyu munsi aracyari wa wundi, aracyabikora. Ariko icyangombwa ni ukubanza ukamutunga, ukamugira, ukumva muri kumwe nawe, kumva ari mu buzima bwawe, ukaza wumva umugendana. Amen. Kuko ubukristo
hano duhurira ni mu matangazo, ariko ubukristo bugaragarira mu mibereho yacu, mu myicarire yacu, mu mitekerereze yacu, mu mivugire yacu, mu myicarire yacu. Uko duteye kose, uko niko kuza kugaragaza abo turibo. Amen. Jambo ry'Imana zango Uwiteka we warandondoye ugira gute? Uramenya. Wewe uzi imitekerereze yanjye, uzi n'imivugire, ndetse ngo n'ijambo ritaraza ku rurimi rwanje uba wamaze kumenya icyo nza kuvuga mu mwanya uri buze. Imana rero izi amagambo uza kuvuga nusohoka hano. Izi ni amagambo maze kuvuga mu minsi yose yatambutse. Amen. Yakobo yaravuze ngo abantu ngo bashobora kumenyereza ibintu, bashobora kumenyereza inyamaswa henshi barazitunze, ariko ngo ikintu kiza kigora kumenyerezwa neza ni ururimi rw'umuntu. Ururimi ngo ruragoye kumenyerezwa. Ururimi kugira ngo urumenyereze ruzarumenya kuvuga neza, ruzarumenya kuvuga ibintu byiza. Kumenyereza ururimi. Amen. Kubera iyo mpamvu ibi bintu byose Kristo niwe uzubisohoza mu buzima bwacu. Mu butumwa bwiza bwa Yohana, reka mbubakundishe nawe uzabukunde, nibugukundira uzukomeza ubusome, kuko ni bwiza cyane. Umwami Yesu aza akora ibintu bitangaje. Iyo usomye igice cyabwo bwa mbere, cya mbere hazavuga ngo mbere na mbere hariho jambo, kandi uwo jambo yahoranye n'Imana, jambo yahoranye niwe Mana, mu byaremwe byose nta na kimwe kitagize gute? Kitaremwe nawe. Amen. Urumva uyu Yesu niwe muremyi wa byose, niwe wakuremye. Reka mbabwira akantu gakomeye, habe na Mariya wamubyaye, Yesu niwe wamuremye. Yesu yaremye Mariya ngo amara aramubyaye. Duhereze Imana icyubahiro. Haleluya. Uzaza wiga Yesu ntukazumwiga nk'umuntu, uzumwiga nk'Imana yawe yakuremye. Rero mu gihe ashobora byose ari umuremyi, nicyo gituma aza akemura ibibazo bikomeye. Uyu muntu yamukemuriye kino kibazo muri iki gice cya kabiri. Mu gice cya gatatu hariho ikindi kibazo yakemuriye umugabo witwa Nikodemo. Nawe yari afite ikibazo kigoye. Yumvise Yesu ngo yigisha amagambo akomeye cyane, ngo habe nijoro aramusanga wenyine, agenda wenyine ngo asanga Yesu wenyine nijoro. Amen. Gusengera hamwe gutya ni byiza, ariko kandi gusenga uri wenyine bizabirushaho. Gusenga uri wenyine bizabirushaho. Kandi usenga uri wenyine, Imana izi kubwira amagambo akomeye, izi guhishurira ibintu bikomeye. Agenda wenyine nijoro ngo amare gushika Yesu amubwira ibintu bikomeye, aramubwira ngo biragukwiriye kuvuka ubwa kabiri. Kandi cyari ikintu gikomeye cyane ko umuntu ungana nk'uko kwanje, umuntu akakubwira ngo biragukwiriye wongere uvuke. Amen. Ariko kuko yarahuye na Yesu ngo abimusobanurire, arabimenya, amumenyesha ukunda umuntu ashobora kuvuka ubwa kabiri. Kuko kuvuka ubwa mbere ni umuntu abyarwa na se na nyina, kandi uvuka usa nabo, uvuga nkabo, ugenda nkabo, ukora nkabo. Wavuka ubwa kabiri ukabyarwa n'iki? Ukabyarwa n'Imana, ugahinduka umwana w'Imana. Reka nongere babwire gutya bene data, hari abantu b'Imana hakaba n'abantu b'Imana. Hari abantu b'Imana hakaba n'abana b'Imana. Baratandukanye. Abantu bose ku isi ni abantu b'Imana, baremwe n'Imana. Ariko kandi iyo wizeye Yesu uhinduka umwana w'Imana, tubuke baye umuntu w'Imana. Kuko umuntu w'Imana n'umwana w'Imana baratandukanye kuko mvuze. Igihugu cyose iyo kiva kikagera kigira perezida wacyo, kandi abantu bo muri cyo bose bakaba ari abantu be. Muri abo bantu be habamo n'abana be bwite yabyaye. Iyo ushoreranye n'umwana w'uri umuntu ushya ku gipango cye, umuntu we bamubaza ibyangombwa, ariko umwana nta byangombwa baza bamubaza. Iyo wizeye Yesu uhinduka umwana w'ijuru, ubona ubwene gihugu bw'ijuru.
nugera ku rurembo rwo mu ijuru nta cyangombwa bazakubaza kuko uri umwana, ariko nugenda uri umuntu w'Imana bazakubaza icyangombwa kuko uri umuntu w'Imana. Umugabo nta bwenge muza musoma mu gitabo cy'umugenzi, abaza bagisoma, hari umugabo witwa nta bwenge wari uturutse mu gihugu cyitwa Nyirandabizi, ngo aje Siyoni gushimirwa. Mu gihugu cyitwa yarabizi, yarazi kuvuga ibi bintu, yarazi kubiririmba no kubishigisha, ariko ntabikore. Icyo nacyo ni ikindi. Hari ukubivuga ibi bintu, hari no kubiririmba, ariko ntitubikore. Ariko rero ababikora n'ababivugaho kandi baratandukanye. Uyu mugabo nta bwenge yarazi kubivuga, ariko atazabikora. Icyo gituma yaraturutse mu gihugu cyitwa Nyirandabizi. Kubimenya ntacyo bimaze, kubimenya ni byiza, ariko kandi kubigira gute? Kubishyira mu bikorwa. Imana nibagirire neza, Imana ibahereze umugisha. Ubukirisitu nubwo turi ko dushima ngo Imana yaraturinze ntitwapfa, reka mvuga aya magambo, Imana yaraturinze ntitwapfa, ariko tuzapfa. Amen. Ariko tuzapfa. Wabyanga wabikunda, warakara warakaruka, uzapfa. Kandi umuntu iyo abwiye mugenzi we ngo uragapfa, usanga ari igitangaza mukana karangiye ngo uragapfa, ngo utazapfa nagumeho. Ariko impamvu ituma twizera Yesu bene data, ni igihe turi muri ubu buzima, n'igihe tuzabuvamo, nitwabuvamo tuzaje mu ijuru. Kuko hirya y'ubu buzima hariho ubundi buzima, hirya y'imibiri twambaye hariho iyindi mibiri tuzambikwa. Niyo mpamvu itumye turi hano. Ntituri hano ngo tubeho ntitugapfe, ngo dusenge uzaze mu masengesho winginga Imana ngo Mana singapfe, ngo uzabeho iteka ryose. Ntibishoboka hano tukiri muri ubu buzima, ntibizaba. Imana yo turinda urupfu none n'ejo, katurinda impanuka none n'ejo, ariko hazagera uwundi munsi Imana ikakubwira ngo urapfa. Bibiliya izitubwira ngo mu bantu babyawe n'abagore, mu bantu babyawe n'abagore, ngo nta muntu uruta Mose. Mose yari umuntu ukomeye. Hari umunsi umwe mukuru we Aroni na mushiki we Miriyamu ngo bamugambye, baricara mu nzu mwabo, baravuga ati ariko ni gute Imana izivugana na Mose yaranashatse umukobwa w'abanyamahanga? Imana ikavugana na Mose yarashatse umukobwa umukuye ahandi atari Umusirayeli. Imana ngo ibirumvise, mukanya wabona igicu kiramanutse kuri iryo hembe. Imana ihamagara Aroni na Miriyamu na Mose ati nimutebuke hano. Baraza ngo bamare gushika, Imana ibwira Mose, ibwira Aroni na Miriyamu ati ni gute mushoboye kuvuga uyu mugabo mukamugana Mose uyu? Irababwira ngo mu gihe mu Basiraheli hazaba uwizera uwo ari we wese kandi nshaka kuganira nawe, nzamwiyereka mu nzozi, nzamuganiriza mu bundi buryo. Ariko uyu mugabo Mose tuzaza tuvugana gutya akanwa n'akandi. None nta soni ngo muratangiye muramuvuze. Ariko icyantangaje nuko habaye umunsi umwe Imana iramubwira ngo nasezera agiye gupfa. Sezera ugiye gupfa, kandi fata Yosuwa umurambikeho ibiganza, umusiga amavuta, mukorere mizo, umushikirize ubutegetsi bwose, ubuyobozi ubumuheza, ugiye gupfa. Mose ati ntabwo nabo mbabariye nanjye akagira mu byo gatoya urapfa. Arabyemera nyina akora remise, arazamuka umusozi ngo amare gushika, Imana iramwicira mu ihame. Amen. Kubera iyo mpamvu bene data, nituzaza tubona ibi byose bibaye, Bibiliya itubwira ngo nimubona bibaye, ngo mwebwe muzubura amaso yanyu murebe mu ijuru, ngo kuzaba ari ukuramukwa ku isi, ngo bizaba ari ibise byerekana ko isi igeze ku iherezo. Ibi byose biba, ibi byose ngo nimubona bibaye, mwebwe mukabona birabaye, mukareba ikintu Imana yakingishije kidafite urugi, ariko abantu bose ugasanga baricaye mu nzu. Dore intebe uko bazipanze ngo nabatubutse mu nzu, bicara haba abandi bicara habo ngo batinye aho.
iyo biza kuba gutyo ubu ni ukuvuga ngo haba hariko abapolisi babishinzwe bari kuvuga ati nimwicara ntitwari kukunda, ariko kuko Imana ariko yashatse ikingishije gusa ubusa ntawe uriko wishaganya. Kubera iyo mpamvu kubaha Imana tuyihereza icyubahiro niyo ifite ubuzima bwacu. Amen. Mu gihe uzaza ubona ibibaye ntukaze uvuga ngo ibi ni ibise, ibi ni bitubwira ngo imperuka izabaho, isi izavaho. N'uyu munsi nta bantu baremera ko isi izavaho, aho n'utabyemera yavuye. Isi yavuye aho Imana yayikuye neza izayisubiza. Hari ijambo Baheburayo baza bavuga mu rurimi rwabo ngo ni bara, ngo nukurema ko Imana idafite ikihereyeho. Iyo Imana iza kurema ikintu ntigihera ku kindi. Uyu waremye kano katuti cyangwa se kano kameza ni urubaho yakuye mu giti, ariko Imana yaremye igiti idafite ayikuye imbuto z'igiti. Nta bindi biti byabagaho. Imana yaravuze ngo igiti nikibeho kibaho. Isi ngo yayikuye mu ijambo ribwira ngo baho, ibiyayeho, izongera kandi yibwire ngo niveho isubiraho yahoze itarabaho, nubwo abantu bazayikunda gute. Ariko twebwe bamaze kumenya ububwiro bw'ijambo ry'Imana, bene data, ugende ubu umukristo, ugende ubu umukristo, batagukomera amashyi, batakwinginga, wumve ko ari intego yawe n'ubuzima bwawe. Reka nonge nisubire mvuga iri jambo. Hariho inzangano ziba ku isi, umuntu ashobora kwanga uwundi muntu, ibyo birashoboka ni kamere yacu. Ariko urwango runini mu buzima bw'umuntu no kwanga kuba umukristo. Umuntu iyo yanze kuba umukristo uri umuhemu ubuzima bwawe wariyahuye, habe n'ubwo uzigaburira ukangana ukuntu. Ariko mu gihe utazaba uri umukristo, mu gihe uzaba uringaniye n'ameza uri kurya, utari umukristo uzabibwira ngo warihemukiye, ntiwikunda, wariyanze. Ariko kwikunda ni ukuba umukristo, kuko hirya y'ubuzima dufite ubundi buzima. Imana ibagirire neza, Imana ibafashe, dutunge Yesu tumwinginge. Uyu munsi umwandikire invitation mubwire ngo ndagushaka. Amen. Umucyure, umutunge, umugire, muje ufite byose, Yesu azabe uwa mbere mu buzima bwawe. Imana nibagirire neza bene data, niba umugisha. Aya niyo magambo Imana yarishyize ku mutima kugira ngo tuyabwirane, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo iyo uri kubwira bariya nawe uri ko wibwira, ni ayawe, ni ayanje, ni ayacu. Dutunge Yesu tumugire. Umugabo n'umugore ni mugera mu nzu, mubaze mutese Yesu turamufite. Niba mutamufite muje kumushaka, mwibaze impamvu zatuma mutamugira, kuko nawe agira impamvu zazituma abantu batamugira. Agira impamvu zazituma abantu batamugira. Agira ibyo akunda, agira n'ibyo yanga. Hari Zaburi imwe tuzadusoma ikatubwira ngo ntubabaze uwo mwana ngo atarakara, agira ibintu bizabimurakaza, kandi ibyo bizabimurakaza iyo ubikuyeho aranezerwa, ariko iyo bishe ararakara agasohoka. Yesu namara kugera mu wawe, namara kugera mu mutima wawe, azakubwira ibyo akunda n'ibyo azayanga. Ngaho Imana nibagirire neza, nibaho umugisha. Amen. Umuntu wumva ko tugomba gusenga kugira ngo nawe atunge Yesu mu buzima bwe, kandi niba umufite umukomeze, nahaguruke dusenga n'Imana. Ni wowe byumva, ni wowe wumva, nimba muri kumwe byiza, n'ibihindizo bikomeye kumutunga, ubutunzi bwinshi. Bibiliya ngo nimushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka. Hari ahandi twagusoma ngo ubwami bw'Imana ngo bugereranywa n'umuntu wagiye ashaka izahabu ngo amare kuzibona, ngo azibonye ngo umunezero umutera kugurisha ibyo yari afite ngo kugira ngo agure ayo mabuye. Reka dusenge Imana. Turagushimiye Mana yacu, dushimye ko tuvuze uko tuvuze, kandi abo twari kubwira naba bakwicaye imbere, n'abagabo n'abagore n'abahungu n'abakobwa. Ijambo ryawe riratubwiye ngo tugutunge. Uriya muntu w'ikana yarakwandikiye umutahira ubukwe, kandi ikibazo cyari kibaye uragikemura. Natwe turagukeneye ngo bane natwe mu mitima yacu no mu ngo zacu no mu mirimo yacu yose dukora, ni mu izina rya Yesu. Imana ibagirire neza, Imana nibafashe, nibamugisha.